Gusa Imana, nabuze umugabo wanjye, none n'abana banjye ntabwo menya urwo wapfuye. Iki gihome kuko nzagisohokamo. Nakoreye iki? Abana b'abandi. Abana bawe? Abana banjye iki? Abana bawe narababuze. Baki? Ariko se Mana, nabuze umugabo wanjye, none n'abana banjye ntabwo menya urwo wapfuye. Mana yanjye, wampoye iki? Koko Mana, ubonye na Mukamana? Ariko sha buriya Edini, buri gihe ndakubwira nkabona urimo nseka. Urumva useka papa? Rwose reka nkuyanangirize. Urumva, sinshaka n'umunsi n'umwe kuzigera uba inshuti n'umuntu wese ufitanye isano na papa David. Icyo ukimenye. Simbishaka, ndavuze ngo simbishaka, nkwihanangirize. Urabyumva neza? Ndabyumva papa. Kuko ntago nshobora kumva nanabyumvishe njye twabonana cyane. Ndetse buriya cyangegera so gashira. Simbashaka no kubyumva. Niyo binakiriho bizarebe uko bipfa cyangwa nuko bigenda. Gusa shaka kubabona amaso. Ubwo waba ufite n'ubwiye. Ikindi se kandi papa, ari kuba mvuye hariya kwa mama David bitwaye iki? Kandi papa wibuke ko buri muturanyi atewe akabura umugeraho. Siyo byaba ari ikibazo kurenza uko naba nabigenjeje kuri papa. Ariko ja uruzi ko uri kugenda wagasoresha. Ariko uzi ko undushije ubwenge sha hano hantu. Icyo kintu nicyo. Ha, maje kwa kagabo sha. Ariko sha kabiri kabisa. Aya wari ibyaye papa. Ari guma hano njye kuzana kari agafuka tubone icyo tuza kujya gusyaga ibijumba n'ibicishwa by'imineke n'ibitwe by'ibisheke tubone uko twaruhuka. Ariko ibyana by'ubu byabaye gutya, urabona iki ngiki? Baba we, ntamina mushiki wanjye. Ariko ni wowe usigaye usa utyo? Baba we. Niko mwaje gukora iki hano? Mama yaradutaye. Urabona ukuntu usigaye iyo usa koko? Mama ari he? Ntabwo mbizi, yaradutaye. Ngo? Baciye umugani ko honga upfa udakiza ugapfa nabi, kandi iyi minsi ihuze urayisanga. Genda Kamiri rwose, wowe wagize amahirwe nawe wawuciriye. Ubonye ngo akagabo gasiga uruganda kansigire umutungo wose. Ariko operasiyo nakoze kugira ngo nkirenze. Ubu ndotiye miliyoni 12, ejo nzarotira 24. Se papa, nuko ndeba wishimye cyane uyisetsa wagana. Oh, ndeka sha mwana. Byagenze bite se papa? Ari ibintu byiza ahubwo se sha. Ubu uragira ngo nzagusohokane hehe? Usohokana papa? Papa ntabwo njya nkumenyera rwose. Uyu munsi urampinduriye. Uzi ko umbereye mwiza mwana we, byikubye cyane. N'imbavu ziba zakebaye kandi sinigeze abona ngisohotse. Mwana yanjye we, iki gihome kuko nzagisohokamo. Nakoreye iki? Abana b'abandi. Mama David se ubu abaye hate n'abana be nasize ngaburiye cyane nkagisohoka. Ushaka ko tukoreza muri gereza nkuru? Oya we, ni mumbabara rwose mutazanjyana mumvugira muri gereza nkuru. Gahora rero ziba vuba sinongere kumva unakopfora. Rero papa, nimba ushaka kunsohoka kunjyana muri convention. Ni hoteli numvise muri iki gihugu ahantu hose ni hoteli. Ni convention buriya ntabwo ugiye makunda. Kubera iki papa? Hari ahantu usohokera heza. Kwa ngo ukagenda ugasohoka kamabyeri urumva ukayifiningiza ukayigeza hano ikagera cyane. Ariko ubundi hasigaye ukashaka n'ikuki nyine ukatunyogwe ukarenzaho rwose sinakubwira. Nta wantu siniye aho ngaho ni mu migina sha. Ariko nawe urese mu migina y'ibyoba se, mu migina y'intoki. Papa dutuma rwara mu ni imigina ye. Uzakomeza kuba umwana kugeza ryari? Papa reze somvuze mu migina. Nase nkubwiye mu migina y'ibyoba. Imigina se meze gute? Ibikoki bibaho gusa. Ariko mujye mumbwira ko wowe uzakora ryari kwe. Ngomba barira batse papa ngombwi. Nakubwiye ko ari ahantu hitwa mu migina. Ahantu haba byeri ziryoshye nziza, hari na bare nziza kandi hakaba n'utunyogo wa muginga we. Urumva? Ngo utunyogwe? Ibyo kitumva se niki? Papa gusa.